inzoka imaze gupfa, hari umubyeyi wari umaze imyaka 9 atwite, yahise abyara umwana, avuka yarakuriye mu nda, hanyuma uwo mwana avuka afite amenyo 2 hasi no hejuru, amaze umwaka n'amezi 2. Umugabo yarapfuye baramuhamba, ariko uhereye ku munsi bamuhambyeho yajya agatera umugore we, akaza bakaryamana, igihe kikagera umugore agatwita ndetse akabyara icyuka. Ariko tumaze gusenga, mu bihe byo gusenga, umugabo ntiyongeye kugaruka ukundi. Nagiye gusengera umugore, bajyaga batereza imyuka mibi, ngezeho ntangiye gusenga, hasohoka inzoka ihagarara mu muryango, iravuga ngo sha ngo wanteye mu rugo rwanjye. Ubwo ngira iyerekwa mu nzu ko hari icumu rijya rikorana n'iyo nzoka, ndagenda ndarizana ndayitera. Inzoka nkimara kuyitera ihita ipfa, uwo mubyeyi ahita akira. Iyo nzoka yapimaga nk'ibiro 8. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Nkunda kwizigira Yesu, nkajya mwumvira rwose, ngo nge nishingikiriza ku masezerano ye. Yesu, Yesu ndakwizeye, uruwa kwiringirwa. Yesu, Yesu mwiza nkunda ndusheho. Reka tubasuhuze bakunzi mukurikiranye Impanuro TV. Turizera ko mumeze neza aho muri hirya no hino hatandukanye, kandi turizera ko Imana yakomeje kubarinda. Nkuko bisanzwe rero muri kumwe na Nizimana Daniel, tugenda tubagezaho amakuru n'ibiganiro byinshi cyane bigiye bitandukanye. Reka tubanze dusuhuze rero abari burasirazuba, abari burengerazuba, abari mu majyepfo n'amajyaruguru, abari mu mujyi wa Kigali, n'abandi benshi badukurikira bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda. Mwese reka tubifurize amahoro y'Imana. Hanyuma kandi abatameze neza ku bw'ibibazo bitandukanye umuntu agenda ahura nabyo mu buzima bwa buri munsi, reka tubabwire bihangane ndetse bakomere. Abagize ibyago tuvuge bakomere cyane, kuko uyu munsi bishobora kuba bitameze neza ariko ejo bikagenda neza, kuko turi mu isi dufashiye mu ntambara, ariko Uwiteka agenda adukiza muri byose. Rero turizera ko muri bumererwe neza abatameze neza none ahangaha. Hanyuma rero dushimire cyane abakurikiye Impanuro TV bwa mbere, abarebye ibiganiro byacu ari ubwa mbere. Reka tuvuge ngo Imana ibahe umugisha, kandi ni byiza gukomeza kubireba. Imana ibahe umugisha cyane. Turi kumwe rero n'umukozi w'Imana hano, nekereza ko atari ubwa mbere mumubonye kuri kamera y'Impanuro TV. Twarabanye mu minsi ishize tugezeho ubuhamya bukomeye bw'ukuntu bageze kumuterereza ihene ivuga. Nekereza ko yatubwiye uko byagenze icyo gihe, Imana ikaza kuyimukiza. Rero uyu munsi afite ubuhamya yifuje kudusangiza, ndetse n'iyerekwa rikomeye cyane Imana yamuhaye muri iyi minsi ishize, yifuje gusangiza abanyarwanda cyangwa se bakurikira Impanuro TV hirya no hino ku isi. Ariko kandi akaba afite n'ubundi buhamya agiye kudusangiza bw'umuntu aherutse kujya gusengera, akahurira n'inzoka nini cyane iteye ubwoba. Inzoka ikagiza iri kuvuga, atinyuka kuvugana nawe, arasenga iza gupfa. Rero ni ubuhamya bukomeye yifuje gusangiza abakurikira Impanuro TV. Reka tubasabe kugira ngo mubane natwe. Cyakora ufite ibitekerezo, amakuru, inyunganizi wadusangiza, ushobora gukurikirana iki kiganiro tugiye kugirana n'umukozi w'Imana. Kumera yacu turavuga nimero zacu ndetse n'iz'umukozi w'Imana, ku buryo ukeneye kutuvugisha cyangwa kumuvugisha ushobora kumuhamagara ukamuvugisha. Reka dutange dusuza Pastor. Amakuru yanyu? Muraho, murakomeye. Turabashimira rero kongera kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze cyane. Ni karibu rero, nekeza ko mwatangira mwibwira abadukurikiranye, hanyuma kandi mukaza gukomeza musenga, hanyuma mukatugezaho icyo Imana ikize ku mutima wanyu kudusangiza. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Amazina yandi nibanganira iki Jean Bosco. Ni umukozi w'Imana, ndi umupasitori mu itorero ry'Imana ry'ubuhanuzi mu Rwanda. Ndacyari umugenzi ujya mu ijuru, ndakijijwe kandi ndacyifuza gukomeza gukizwa. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umudamu umwe n'abana 3. Ncumbitse muri iyi si hano, ncumbitse hano mu karere ka Muhanga, intara ni Amajyepfo, umurenge ni Nyamabuye, kagari ni Akagahogo. Rero ndashima Imana igikomeje kundinda, ndashima Imana igikomeje kubana nanjye,
mbere ya byose kubw'iby'Imana yakoze, munyemere tubanze dusenge tuyishima kuko inatwemere kuboneka imbere yayo. Mana data wa twese, turagushimye, tugushimiye ineza yawe n'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe, tugushimiye kutwitaho, tugushimiye kuturengera, tugushimiye yuko hari imigambi myinshi wagiye uburizamo atari rimwe atari kabiri, tugushimiye ko hari amaboko wagiye utentebura, tugushimiye yuko hari inzobo nyinshi wasibye, tugushimiye yuko wagiye uturengera mu ndwara nyinshi twari turwaye zigahitana abandi ariko twebwe ukadukiza. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Tugiriye ubuntu bwo kongera kuboneka imbere kuri iyi kamera, ni imbere y'ubwiza bwawe. Nyemerera imbabazi zawe zibane natwe, murava wawe bane natwe, udushyigikire muri iki kiganiro. Humugisha Impanuro TV, humugisha abayobozi bayo, humugisha abanyamakuru bayo, humugisha umuntu wese uzakurikirana iki kiganiro. Hazaba ararushye azakira imbaraga ziruhura, ahazaba ari arwaye azakira imbaraga zikiza, ahazaba ananiwe azakira imbaraga ziruhura. Mu izina rya Yesu Kristo ndasenze ngo kubw'iki kiganiro, kenshi mu ngo zirimo umuyaga muri ibi bihe bya none, Satani atsindwe, haboneka amahoro, izasenyukaga zongere zubakwe. Mu izina rya Yesu Mwuka Wera ganze kandi ategeke, bitavuga Imana biceceke. Mu izina rya Yesu Kristo ubuntu n'amahoro bikomeze kugwira mu bantu bayo. Cyo duhambiriye ni imyuka mibi yose y'abadayimoni n'ubundi butware bwose burwanira muri iyi si, n'indi myuka yose yiyoberanye igenza abantu, ahubwo hagaragare kugira neza kw'Imana, kuko yavuze ko izahora ari Imana ibihe byose. Turakwemerera, tuguhaye ikaze na karibu. Mwuka Wera uganze utegeke mu izina rya Yesu. Amen. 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 Pastor, hanyuma rero utangiye wivuga mu kanya, uvuga izina banganira iki? Hari umuntu wese ugira amatsiko yo kwibaza iby'iryo zina mu by'ukuri banganira iki? Bishatse ni izina rishobora kuba rifite amateka, ukwiriye kuba udusobanurira impamvu yaryo. Murakoze cyane, ni karibu kandi. Urakoze cyane. Nibyo ubimbajije n'ubundi ndi bubivugeho. Abantu bakurikiranye ikiganiro twakoze mbere ndabashimira, kandi ndashimira n'Impanuro TV yitanga igashyiraho uyu murongo kugira ngo ukomeze utambukeho ibikorwa by'ivugabutumwa. Ndashimira kandi n'umuyobozi wayo ndetse n'abandi bafatanyabikorwa baba muri hafi. Imana yo mu ijuru abo bose ntarondoye nta n'umwe nkuyemo, ijye ibagurira imbago mu izina rya Yesu. Rero iri zina banganira iki rifite amateka nk'uko bivuze. Izina banganira iki naryiswe na data wambyaye, arinyita muri 78, aho uyu mubyeyi data wambyaye yashakanye na mama, babyara abana 4 b'abakobwa b'inkurikirane. Umuryango wabo wa data uhitamo kuvuga ngo uyu mugabo n'uyu mugore baciye umuryango. Bakimara kuvuga iri jambo ngo baciye umuryango, uri sogokuru yenga inzoga, abwira abantu ati nabwiye umuhungu wanjye guca kwirukana uyu mugore akazana udaca umuryango, yarananiye, noneho jyewe ndamuciye. Yenga inzoga, baga inka y'ikimasa. Ni amakuru urumva sinarindiho, ni amakuru nanjye navutse nsanga, ariko na sogokuru yanyemereye kuko nagize amahirwe yo kumusanga. Hanyuma amaze kwenga inzoga, baga inka, arangije aravuga ati Bizimana ndamuciye, ntakira umwana wanjye, namubwiye kwirukana umugore uhonye umuryango, ntiyabyemera, rero ndamuciye, bazagende bacike bonyine, ntakira umwana wanjye. Aramuca, baranyweye inzoga nk'umuntu umuciye, abantu bose barabyemera. Ubwo ngira ngo mujya musoma rero Bibiliya, aho Gahini Imana yari imaze kumuca, imuhaye igihano gikomeye, ngo yayivuye imbere nyine aragenda. Na data yavuye imbere ya se, aragenda ajya gutura ahandi hantu, naho ni hahandi mu murenge wa Busoro nababwiye, ariko ajya ava aho bitaga muri Mukoma ajya aho bitaga Kigali cya Busoro. Ni urugendo rutari hasi y'isaha uvuye aho sogokuru yari atuye naho data yari atuye. Aragenda agura isambu, ariko kubera ko data icyo gihe yakoraga kwa muganga, n'ubundi umuryango ukomeza kumukenera nk'umuntu wari ufite ubushobozi bwo kuba yagira icyo abufasha muri icyo gihe, nubwo nabo bari bifashije. Byaje kuba ngombwa, n'ubundi urwangano rurakomeza. Rukomeje, data arimuka, afata umwanzuro wo kwimuka ajya gutura i Bugesera ahantu bita Shami, ariho navukiye. Amaze kugenda gufata umwanzuro wo kwimuka ngo ajye gutura ahantu bita Shami, afata murumuna we wari uri mu rugo, niwe data wacu unsigaranye. Aramubwira ati nta mpamvu yo kugira ngo ugume mu gikoni cyo kwa data, dore mfite abakozi, ngwino usigare mu rugo.
amusiga muri rwa rugo. Data rero arimuka aragenda, agezeyo byaje kuba ngombwa ko bongera kusama, birumvikana aribwo basamye inda yanjye. Noneho babyara umuhungu, bamaze kubyara umuhungu sogokuru biza kumugeraho yuko noneho babyaye umuhungu. Inkuru zikimugeraho yuko babyaye umuhungu, noneho sogokuru arahaguruka, yenga izindi nzoga, shorera inka, akora ibintu byose bishoboka, aza gusaba imbabazi umuhungu we. Amaze kujya kumusaba imbabazi, icyo gihe niho banyise izina Banganiriki. Data nibwo yarinyise, ngira ngo ni nawo munsi aheruka ku isi, uko uwo munsi akimara kunyita Banganiriki, data yaragiye ahita agwa mu ruzi arapfa. Ni hahandi ubwo urwango rwarakomeje rurakomeza, bati ese ibyo bivuze iki? Dore n'ubundi twavuze ko uyu mugore atera umwaku, n'ubundi birabaye, atwiciye umwana. Bibi bintu bitoroshye, biba birebire, ubwo n'ubundi noneho baratwanga. Mama yatujyana iwabo, batijyana abo bana iwabo, wowe uri uwacu ariko abana bajyana iwabo. Nanone yajya iwacu ati abo bana izo nyo ntituzishaka. Rero yenda ubuhamya bw'imikurire bwo tuzabuganiraho ubutaha, ariko izina Banganiriki ryavuye kuri iryo cibwa ry'uko data bari bamuciye, yaciwe na se umubyara, hanyuma yamara kubona none habyaye umuhungu akaza kumusaba imbabazi, arongera amusubiza mu muryango, yitwa umwana we. Ngayo imvo n'imvano y'izina Banganiriki. Yego, hanyuma rero ndagira ngo n'ubundi ukomeze utugezeho ubundi buhamya kandi wateguye kutugezaho, kandi Imana ikomeze igushyigikire mu izina rya Yesu. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha Daniel. Ubu buhamya ngiye kubaha, reka mbanze ntambutse n'ubundi message. Ntago jewe njya mpfa gutegura kuvuga ngo nje kuri kamera ntabanje kuvugana n'Imana ngo imbwire icyo ishaka ku bantu bayo. Nafashe igihe rero cyo kuvugana n'Imana, imbwira icyo ishaka ku bantu bayo, aricyo ngiye guheraho kugira ngo bibashe kutwubaka, kandi turaza kugisanga no mu ijambo ry'Imana. Reka munyemere tubanze dusome ijambo ry'Imana, mbone kuvuga kuri icyo ubwo butumwa Imana yampaye. Turasoma ijambo ry'Imana dusanga muri Maraki igice cya 3 umurongo wa 19 ndetse n'uwa 20. Maraki igice cya 3 umurongo wa 19 ndetse n'uwa 20. Handitse amagambo avuga ngo dore hazaba umunsi utwika nk'itanura ry'umuriro, abibone bose n'inkozi z'ibibi zose bazabibishingwe, maze habe umunsi uzabatwika bashire, niko Uwiteka Nyiringabo avuga. Ntuzabasigira umuzi cyangwa ishami. Ariko mwebweho abubaha izina ryanjye, izuba ryo gukiranuka rizabarasira rifite gukiza mu mababa yaryo, maze muzasohoka mukinagire nk'inyana zo mu biraro. Amen. Turongera dusome irindi jambo rikomeye naryo riri muri ubwo butumwa, dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Nahumu igice naho ni cya 3, turasoma umurongo wa 14. Haranditse ngo ivomere amazi azaba ahagije mu gihe cyo kugotwa, komeza ibihome byawe, jya mu ibumba ukata urwondo, ukomeze itanura ry'amatafari. Tuvuge ngo amen. Inshuti bakundwa, Imana yongeye kubantumaho mu gihe nk'iki kigoye, irambwira ngo ngende mbwira abantu bayo ngo iki si igihe cyo kwishimira ibyo kurya biryohereye, kandi si igihe cyo kumva ibyo kurya biryohereye, si n'igihe cyo kugwiza imitungo n'amatungo, ahubwo ni igihe cyo gushaka ingingo yo kukurengera ku munsi mubi. Irambwira ngo ni igihe cyo gushaka ingingo yo kukurengera ku munsi mubi. Jambo riratubwira amagambo akomeye nk'uko twabyumvise ngo hazaba umunsi w'Uwiteka. Byanga byakunda, waravutse haba umunsi wawe, warakuze haba umunsi wawe, batizwa, ukora anniversaire, ugira gute, ukora ibirori, ariko hari n'umunsi w'Uwiteka uzaza utandukanye n'iyo minsi yindi je nawe twanyuzemo. Ahangaha niyo Nyiringabo yambwiye ijambo rikomeye, arambwira ngo abantu b'uyu munsi bahugiye kumva ibyiza gusa, bakumva ko nta munsi wa gitumo cyangwa wo kubatungura uzaba uhari, ariko igihe cyo kuza kugaruka k'Umwami Imana kirageze kugira ngo aze kurengera abantu be. Rero haragowe uzaba adafite ikimenyetso. Nasomye ijambo rirambwira muri Ezekiel igice cya 9, rirambwira ngo nuko mbona marayika afite ihembe ririmo wino,
ngo ategekwa kugenda agashyiraho ikimenyetso, ngo hanyuma ba bakuru nabo babwira kugenda bamukurikiye ngo banyure mu murwa bakubite umusaza umuto, ntihagire umuntu n'umwe bababarira, ngo ariko baheremo imbere kuri ba basaza b'imbere mu nzu y'Imana, ngo ariko umuntu ufite ikimenyetso ye kwakurwa. Rero Imana yambwiye ngo ikibabaje abantu bayo nta kimenyetso kibaranga bagifite. Uyu munsi abashumba dusigaye tunezezwa n'amaturo menshi yatuwe kuko ni meza, akora n'umurimo w'Imana, ariko ntitukinejejwe n'intama zirimo zimugara mu buryo bw'umwuka. Tukavuga ngo ubwo batuye menshi nibwo dufite itorero, nibwo dufite abakristo, nibwo dufite iki, kandi nyamara uyatura arimo arayatura yavuye kuyasambanira, yavuye kuyiba, yarisha umunzani ari amajurano, ugasanga ni ibintu nk'ibyo, kandi ugasanga umushumba yabimenya ntagire icyo akora, ugasanga umuyoboye yabimenya ntagire icyo akora. Rero ibyo byose byakoze ku mutima w'Imana. Amaturo twatanze aho kugira ngo tuyatangaho ari nk'umubavu uhumura neza, ahinduka umunuko imbere y'uwo tuyatangira. Rero aka ni agahinda. Imana irangije irambwira ngo ngende mbwira abantu bayo ni igihe cyo gushaka ingingo yo kubarengera ku munsi mubi, ntabwo ari igihe cyo kwishimira yuko wabonye akazi wakabona ariko ntugire icyo ugeraho, mu mafaranga wayagira ntagire icyo akugezaho, ubutunzi wabugira ntubashe kubirya, ubutunzi wabugira ukabura urubyaro. Umuntu wese ijambo rirambwira ngo ni ukwishakira ingingo yamurengera, kuko abantu uyu munsi Imana irimo irabashaka ikababura kuko bafite ibintu bahugiyemo. Rero ndabizi neza ko iki kiganiro kizumvwa n'abantu benshi bari mu Rwanda no mu mahanga. Inshuti yanjye mwene data, ongera usubire ku bihome byawe, ongera usubire mu nzira zawe. Muririmbyi warangira avuga ngo nzahagarara ku munara ndindire numva icyambwira. Ntabwo kuba ubabaye uyu munsi ari uko Imana yakwibagiwe, ushobora kuba uri kubicamo nka Yobu nazo gusoma ijambo irambwira ngo Imana yahoye Yobu agatsi, yemeye kumuhora agatsi kugira ngo imwunguke, kugira ngo imwereke abantu. Ushobora kuba uri guca muri ibyo bintu ngo uremerwe ubuhamya, ushobora guca muri izo nzira ngo uremerwe ubuhamya, ariko ndashaka kukubwira ngo ikibanze si ibiryohereye, ikibanze ni ubushake bw'Imana kuri wowe. Imana iyo ibyemeye nta kintu na kimwe kidashoboka. Imana yabyemeye warya dodo ukagira ibiro 90 kandi undi akarya ifiriti akagira 30. Imana yabyemeye wakaraba isabune ukanayisiga ukagira itoto, kandi undi wisiga amavuta ahenze yarangiza akaba umweru cyangwa ntanyurwe. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana irashaka kuhagarara mu mwanya ukwiriye nk'umuntu wayimenye, nk'umuntu ushaka kugirwa neza nayo, nk'umuntu ushaka kumva ubuntu bwayo. Rero Imana irambwira ngo ntabwo ari igihe cyo kwishimira ibyo by'isi bishirana nayo, kubera ko ahubwo ni igihe cyo kugira ngo wishakire ingingo yo kukurengera. Ndanezerewe cyane kuko mbonye umwanya gutambutsa iyi message. Bene data, uyu munsi hari abantu bari kugushwa n'abandi bantu ngo dere runaka ngo yagenje atya. Oya, ntabwo utumwe na rimwe kugira ngo uzagendere ku muntu, kuko uwo muntu ni umuntu utazagira hakugeza. Wowe n'Imana yawe muragendana, muri kumwe, muraziranye. Uyu munsi shaka ingingo yo kukurengera, imirimo uyikore, ibishoboka byose byatuma ubona ubugingo ubikore, utitaye ngo runaka yandebye atya, yamvuza atya, kubera ko ibyo ngibyo nibyo bigiye kukurengera ku munsi mubi uri imbere ahangaha utazi igihe, nanjye ntazi igihe. Aho Yesu yavuze ngo uwo munsi uzwi na Data wenyine, nta muntu wo mu isi wahawe kuwumenya. Ariko ibyo tubona muri iyi minsi birimo biraca amarenga, aho abantu bemererwa gutingana. Utinganya aribwo bwarimbuye Sodomu na Gomora. Rero ntago byoroshye, aho abantu bicara ari 100 hakaburamo umunyakuri n'umwe. Ibintu birakomeye bene data. Ntabwo rero we wamenye Imana, gerageza gushaka ingingo n'imirimo yo guhagarana nawe kugira ngo izaguherekeze. Imana ibaha umugisha. Ndacyakomeje kuri ubu buhamya kuko iyo Mana nayibonye ikora, iyo Mana iracyakora, iracyafite imirimo myinshi yo gukora. Imana ishimwe, Imana ishimwe kandi himbazwe. Ndashaka kuvuga kuri iyi Mana uburyo igirengera abantu bayo. Ushize natanze ubuhamya, ndanabashimira abantu babwumvise, ndashimira abantu bagiye bampamagara bakambwira ubuhamya ndahamya neza bwagize umusaruro mwinshi, kuko hari abagiye bampamagara barambwira bati mukozi w'Imana dusengane, tugasenga. Hari imirimo myinshi yakoze ibigendeye muri ubu buhamya. Imana yarabikoze. Hari ubwo wigeze kumpamagara
yari yaramugaye atakibasha kugenda, ntabwo ndabasha kumubona nawe ntarambona. Arambwira ngo nta kindi narivuje hose biranga, ariko aho bigeze narahinamiranye bampa akagare. Yarangije arambwira ngo nsengera, dufata ibihe twafashe iminsi 2 yo gusenga. Tumaze gusenga Imana yo mu ijuru ikora imirimo. Arambwira ngo nyuma yaho yarahagurutse ngo yararyamye yumva umuntu amubwira ngo byuka, ngo arabyuka afata imbago. Nyuma y'imbago ubu ngubu ari ku kibando kimwe ari kugenderaho, niko ejo yambwiye. Arambwira ngo arimo aragendera ku kibando kimwe, ku muntu wari wafashe imbago bikanga kaza kugeraho akajya mu kagare. Ibyo ni imirimo y'Imana. Imana irakomeye, Imana irahambaye. Rero ibyo byose nabonye Imana ibikora ku buntu bwayo n'imbabazi zayo n'umurava wayo. Imana yo mu ijuru ishimwe. Hari n'undi twasenganye nawe yaramaze igihe kinini ava, afite indwara yo kuva umwivire, nabyo Imana yarabikoze, ubu ni muzima kandi ndashima Imana. Imana yagize neza. Hari undi nawe twasenganye yambwiye yuko ngo ari muri Canada, turasengana dusengana Imana. Maze imyaka 4 atandukanye n'umudamu, yarashatse kubaka urugo rwe biranga, umudamu akaza karara rimwe agataha. Ariko kuva twasengana Imana barimo barambwira bati rwose ibiganiro tutagize mu rugo turimo turabigira, byo tutabashije kugeraho turimo turabigeraho. Izo ni inyungu cyangwa ni uburyo bwo gukomera kw'Imana, ni uburyo bwiza bibihamya Imana yacu yagiye ikora. Rero kubw'iyo mirimo yose Imana yo mu ijuru yakoze, ndayishima kandi ndacyayishima. Nshimira n'abayobozi b'Impanuro TV n'abandi bose bagize uruhare kugira ngo ikiganiro gitambuke, cyane cyane nkashimira n'umunyamakuru w'Impanuro TV Dani na kameramani wiwe. Imana ibaha umugisha kuko twagifashe bakemera ko dufatanya kwamamaza ubutumwa bwiza. Imana ishimwe. Rero uyu munsi ngarutse n'ubundi nje kubaha ubundi buhamya bukomeye bw'imirimo y'Imana. Iyo mirimo y'Imana aho yankuye kugira ngo mvuke, hari impfu nyinshi naciyemo, hanyuma Imana irandinda. Birashoboka ko hari icyo yarigamije kugira ngo mbe nkora muri iki gihe, nk'uko mu gihe cya Eliya no mu gihe yarakoze, mu gihe cya Ezekiel arakora. Ubwo nanjye muri iki gihe bishobora kuba ari ibyo Imana yampaye kugira ngo nyikorere. Imana ishimwe. Ubuhamya nshaka kubaha uyu munsi ni ubuhamya bwabaye imbona nkubone, nabwo si ibintu byaciye ku ruhande. Ni ubuhamya bw'umumama mu Ngororero. Yari afite ikibazo gikomeye ngiye kuvuga ahangaha. Ndabizi neza ko hari n'abandi benshi bagifite, njya mbakira byihariye, ariko hari n'abo naba ntarahura nabo. Njya mbakira tugasengana Imana, ariko ngiye kukubwira imirimo nabonye y'Imana. Ijambo ry'Imana riravuga mu gitabo cyo Kuva. Mu gitabo cyo Kuva ijambo ry'Imana rivuga amagambo akomeye. Riravuga ngo hanyuma Mose na Arone bageze kwa Farawo, ngo Farawo arabibona bakora ikimenyetso Imana yari yababwiye, bashyira inkoni hasi y'inzoka. Ngo Farawo ahamagaza abahanga n'abakonikoni aribo barozi ba Egiputa, ngo nabo bakora nk'ibyo babikoresheje uburozi bwabo. Rero imbaraga zirwanira muri iyi si, ndagira ngo nkubwire ngo zirahari inshuti yanjye, we kwirara, zirahari. Nongere mbwire abarokore uyu munsi nkubwiza ukuri kweruye. Abarokore hari igihe muterera imisozi, kagera ku musozi ugasanga urimo urahirika ibuye, ngo ndahirika Mariana ngo n'uburozi bwe ngo niki. Oya, ntago ari ibyo. Hungira muri Yesu. Rero Mariana ari mu isi y'iwabo, niba ari uroga n'urugero, ngo ndahirika runaka ngo n'uburozi bwe, ndahirika Kaudensi, ndahirika Florenti, urahirika iki kuri muhirika ibuye? Umurozi si uri muhirika, umwanzi wese wiri muhirika. Ahubwo inama naguha, mwirinde. Ngo uramwimura ujya he? Kari kurogera mu isi y'iwabo, isi y'imiruho, isi yagushije ishyano, ko ari harimo akorera iwabo, wowe kuvuga ko iwanya ari mu ijuru. Ahubwo ndi nkawe, hamagara Imana ikazi kandengera. Cyakubwira abantu ngo uyu munsi mwikomeze mu Mana, niho hari imbaraga zishoboza byose, kandi izi mbaraga zirakora. Ntimubikinishe, zirakora. Uyu mama nari nangiye kubabwira akiriho, yashakanye n'umutware we. Barabana mu gihe cyiza kigoye, baza kugenda batera imbere buhoro buhoro, baza kugera ku butunzi bufatika bwa hano muri iyi si. Bamaze kubugeraho, umugabo ajya gucisha izo mbaraga, ajya gucirira izo mbaraga, atanga ubutunzi. Imana yarambwiye ngo yatanze intama 9, arangije atanga n'umuryango we n'amaraso yawo. Mvuga ngo bamutumye kurasaga umuryango we, ajyana amaraso yawo, bose aragenda arabatanga. Bamuha imbaraga rero ngo zizarinda umuryango we, kandi nawe zizamurinda. Kandi izo mbaraga hari ibyo zakoze ngiye kuvugana nawe. Birashoboka ko nawe wagiye mu bapfumu bakakubwira ko baguha
naguhaye ibizakugira umumaro. Ucunge neza utazasigira akaga umuryango wawe, nk'uko uyu mugabo yaje kwitahira agapfa ariko akaza gusigira akaga umuryango we. Cunge neza ibyo bakubwiye kwambara, cunge neza ibyo bakubwiye ngo ushyire mu mazi mukarabe, cunge neza ibyo bakubwiye kurya, yuko atariyo ntandaro y'intambara wicayemo uyu munsi. Cunge neza ibyo wambaye mu mwenda, cunge neza ibyo baguhaye ngo wisige ngo numukunde ngo uzashyingirwa, none wabuze n'uwakubaza izina. Ucunge neza aho wagiye kuraguza kugira ngo bakubwire ngo barakuzinguye, ibyo bagukozeho wasanga ari byo biguhejeje iwanyu nta n'uwakubaza uko witwa. Ucunge neza ibyo wagiye gushaka ngo urashakisha aba ngo ni ubutunzi, ko atari byo byaba biri kugusubiza inyuma, ukabubuza icyerekezo, ukabubuza uko ugenza, ukabubuza epfo na ruguru. Ucunge neza intambara ufite, uruhare rwawe yuko nta rurimo. Uyu mugabo amaze kugenda barabimuhaye, araza bishyize mu rugo. Tena ngo amaze kubishyira mu rugo, nyuma yaje gupfa. Amaze gupfa akaba yazanye icumu ricuze mu kantu kameze nk'umutarimba cyangwa se abazi igihosho. Hejuru ari icumu no hasi nuko, hagati na hari akantu k'agatibe kakoma wagira ngo ni ferabeto bacuze. Iryo niryo yari yarazanye arishinga imbere y'igitanda yaryamagaho n'umugore we. Ngabwira umugore we, umugabo yari akiriho, ngo aramubwira ati rero umunsi iri cumu ryanyeganyeze uzagira ikibazo, uzamenye ibizakubaho uzabyirengere. Ibyo bibwiye umugore. Abagore n'abanyamutima shenge, Imana izabaho umugisha, baradukunda cyane, bakanaganduka bakanubaha. Umugore ntigeze akora ku icumu. Nyuma umugabo aza gupfa, ariko uhereye ku munsi umugabo yapfuyeho, kubera za mbaraga yanywanye nazo akazishyira no mu muryango we, ntabwo yigeze, baramuhambye ntiyigeze agenda agiye. Ahubwo umugore uhereye muri iryo joro ngo yaraje, bavuye gushyingura umugabo, araza. Umugore yicara ku buriri, bari bakira abakatolike, afata ishapura agiye gusenga, ngo agiye kubona abona umugabo we araza ati sheri, ati turyame. Ubwo akaza akamukorera iby'abagore n'abagabo bakaryamana, nyine murabyumva. Umugore akagenda mu tuntu tumeze nk'udutotsi, akumva araranye n'umugabo. Bwamara gucya umugore akagaruka mu bazima, ariko ameze nk'umuntu wazezengeye, nk'umuntu utaraye mu bantu, hanyuma akirirwaho ari wenyine. Irindi joro bikabuka umugabo agahora aza. Murabizi ko iyo umugore abana n'umugabo bose bafite imibiri mizima, habaho kororoka, kubyara. Igihe kikagera cyo gusama, umugore agasama inda y'abo badayimoni, indi ikabyimba akayitwara nk'umuntu, bakavuga ati muze murebe runaka aratwite, agaseba akambara urubwa ngo ni umusambanyi. Hanyuma igihe cyagera ngo yajya kumva icyuka kirasohotse, cyamara gusohoka akababyaye yanda y'abadayimoni. Ngo rimwe na rimwe yajya kureba agasanga havuyemo isaro. Umukecuru arabyihererana, arabibana, abimarana imyaka 22. Utararenga aho ngaho, hari umuntu ushobora kwibaza ati se iyo nda yatwitaga, agatwita inda y'abadayimoni nk'uko ubivuga, ese yari inda wenda yatwitaga amezi 9 nk'uko abandi batwita, byabaga bimeze bite? Ese kuyibyara ibise byaramufataga? Tusobanurire nimba ayo makuru yazi. Urumva ndayafite amakuru yo. Inda yayitwaraga nk'uko abagore batwara inda, akayimaraho amezi 9 nk'uko n'abandi babyeyi babyara. Hanyuma igihe cyo kubyara cyagera akababara nk'uko abandi babyeyi bababara, ariko muri wa mubabaro we yajya kumva icyuka kirasohotse, cyasohoka nyine ubwo akaba arabyaye, agatandukana n'uburibwe n'ububabare gutyo, nuko nta kundi. Rero ibyo biragenda bimara imyaka 22, ari kuri iyi tekeri, ari kuri iki kibazo, ku mbaraga yazaniwe n'uwo bari barashakanye, cyangwa se nawe yaba yarabigizemo uruhare bakajyana no kuraguza. Hanyuma hari umupasoro twakoranaga icyo gihe dukora umurimo w'Imana. Hari umukobwa w'uwo mukecuru w'umuganga, aza kumubwira ati nyamara mama bimeze gutya. Hanyuma hakaba hari mukuru we nawe wagiye gushaka. Amaze gushaka atwara inda, igihe cyo kubyara kiragera, ibise biraza. Hanyuma ngo agere kwa muganga, ababyeyi bari hano bari wihite babyumva, arazamuka ngo ibyo bavuga ngo rimwe, ngo ari kuri 2, 3, ageze kuri 7, nk'aho inda yakavutse, birahagarara, indi hagarariraho umwaka 1, 2, 3, 4. Bye twahuye amaze imyaka 9 yose ari muri icyo kibazo. Hanyuma byaje kugeraho iyo nda y'imyaka 9, umugabo aramubwira ngo sinabyihanganira, genda iwanyu. Aramwirukana, genda Nyabingezi wanyu ntizigiye kuzanyica. Aramwirukana.
amaze kumwirukana undi araza nawe yicarana na nyina muri ya situwasiyo, muri bya bibazo. Umuhungu we nawe kandi w'umukire wari ufite akazi keza wakoraga no muri Burarirwa, yaje kuba ngombwa arubaka. Amaze kubaka nawe ntiyashaka, amazu asaziraho, ibintu bibazo. Kumbi n'iza mbaraga zo mu muryango zaje zikibakurikirana zibicayeho. Ariko Imana ishimwe yuko hejuru y'ubwo butware hari ugukora kw'Imana. Imana ishimwe yuko hejuru y'izo mbaraga hari imbaraga z'Imana. Iyi Mana yigeze yavuga ijambo rikomeye, iravuga ngo icyatumye nemera ko Farawo abaho ni ukugira ngo mwerekanireho imbaraga z'amaboko yanjye. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Icyo gihe rero aza guhura n'uwo mupasitoro. Urumva umupasitoro twakoranaga umurimo, umukobwa w'umuganga niwe wahuye ati ariko mfite mukuru wanjye afite ikibazo ko numva ngo murasenga, ese mwadufasha gusenga, ese mwatumarira iki? Ndaramubwira ngo noneho mfite undi mupasitoro dukorana umurimo, uzaze dufatanye gusenga. Icyo gihe duhurira ku musozi, abahazi umusozi bita Kanyarira, niho yababwiye. Nari mfite amasengesho nawe tuzajyana n'uwo mupasitoro tujyayo. Tumaze kugera yaramutumira, umubyeyi akingera imbere nibwo nagize iryo hishurirwa ndaribona. Umubyeyi ararira, arangira avuga ati rero mukantabara, ntabwo ngomba kubabara gutya. Naje gusaba Imana uburenganzira kugira ngo mbashe kujyayo. Muzanyihanganire abantu mukurikira iki kiganiro, ari benshi muzifuza yuko twahura mbasure, ariko ntibizakunda Imana itanyemereye. Cyakora ninyemerera, n'ubu ushaka uzaba uri hehe izampata icyo ubone nkugezeho. Ariko niba ubyifuza nkawe cyangwa nkabyifuza nkanjye, ntago jyewe nahaguruka itambwiye ngo genda. Rero dufata amasengesho turasenga. Imana irambwira ngo igihe umwana wanjye ababariye kirahagije, igihe cyo kumutabara ni iki ngiki. Imana ishimwe yuko igigera igihe igatabara. Nasomye ijambo rikomeye rirambwira mu gitabo cyo Kuva, rirambwira ngo numvise gutaka k'ubwoko bwanjye batakishwa n'ababakoresha uburetwa, ngo none ngo no kuniha kwabo kwangezeho. Imana ishimwe yuko igigeraho ikumva uwo muniho nubwo ibitaretse kumva, igashyiraho igihe cyo gutabara. Ubwo dukora amasengesho y'iminsi 3 turahaguruka. Kanibwirira abakozi b'Imana, mumenye uko mwitwara imbere ya dayimoni. Dayimoni itazabasebya mugira ngo ni mugenzi wanyu. Nongere mbisubiremo, bahanuzi bakozi b'Imana, mumenye uko mwitwara imbere ya dayimoni itazabasebya mugira ngo biroroshye. Twaragiye tugera muri gare yaho bita mu Ngororero. Uwo muntu twari kumwe arambwira ati rero tumaza yitatu, ntago twajya kurwana na dayimoni, natwe nta mbaraga twifiti, tubanze tureba akantu dushyire mu nda. Twahariye ibirayi na brochette rwose turarya kabisa, kadatu twumva ko hajemo akantu dukubitaho n'agafanta, ngo tumare kurya turatega kabisa. Turi mu mavuta, tumazemo iminsi 3 mu mbere y'Imana, turumva twujujwe. Hari abajya bagira barya bakagira ngo niko biza, ntago ariko biza, bituruka ku ntebe y'ubwami yo mu ijuru. Turagenda tugeze imbere ye. Uwo muntu wari umaze imyaka 9 atabyara, byaje kugeraho kubera gukura kw'inda n'iki ndiramurenga. Noneho kubera n'imiti bagiye bamuvuza mu Banyarwanda, mu bazungu, mu banyamasengesho bakubiseho, dayimoni irarakarira mugoba. Agira ikibazo cy'ubumuga bwo kutavuga, ibyo bamwe bajya bita ngo n'uburagi. Noneho tukihagera yaramaze amezi 3 afite icyo kibazo cyo kutavuga, baterura bakaryamisha. Tukihagera umuntu umaze amezi 3 atavuga, bari bamusasiye hanze, hari akantu bari bubatse kameze nk'aka bamanitse agahemu ukuntu kugira ngo nyine abaryamyemo mu gacucu nk'umuntu turi bujye gusengera. Tukihagera tukitunguka mu marembo, moto zikidushyira hasi dutungutse mu marembo, yahise akubita igitwenge. Dayimoni musekeramo. Dayimoni kimara gusekera seka ngo papa iratubwira ngo ubwo muje mwujuje ibirayi n'inyama n'amafanta mu nda ngo muje kunyirukana, nimumve imbere mwagaragaye. Dayimoni iravuga, utavugaga araturondora. Dayimoni iraturondora, ufata urugendo rwo kuva aho ngaho. Ni moto ya 2500 umwe yari yafashe n'undi ya 2500, turagenda ahantu twabiririye hari kure inshuti zanjye, ariko twarahageze. Dayimoni iraturondora, iravuga ngo mwujuje ibirayi n'inyama na fanta mu nda ngo muje kunyirukana, mwabanje mukarwana n'iyo midigi yanyu. Ibaze dayimoni ngo turwane n'imidigi. Twarasebye. Uwo mupasiteri aravuga ati genti, ati nyamara ati utu dukenya dushobora kudukoraho. Twita udukenya, atwise udukenya avuga ngo ceceka nawe, ngo ndabizi we nta n'ijambo ugira, ngo cyangwa umbwire muvemo nkujyemo. Uwo twajyanye ari we washoje urugamba, naherutse duhagararanye zikivuga ngo ceceka, ngo kuko ni wawe bimeze gutya nawe bimeze gutya, ngo cyangwa umbwire muvemo nkujyemo.
najubije amaso inyuma ngira ngo ndi kumwe n'umuntu, nsanga umuntu yagiye. Sanze yagiye, yavuga ngo ubwo se ngo nje imbere niyo nda y'ibirayi n'inyama nguje kugira gute? Ubwoba kame mu bwaranyije, kuko mwibuke ko nubwo dukorera Imana dutuye mu mubiri. Mwibuke ko na Gideyoni Imana amubwiye ngo wa munyembaraga we, yarangiza yajya kuvuga akavuga ati reka data, akayisaba n'ibimenyetso. Nubwo nari nagiye mfite ibimenyetso n'ibihamya yuko ariwe yambwiye ngo ningende, ariko dayimoni yarandondoye ndebye n'urugendo nakoze maze kurya bya bindi, ndebye ko nanahageze hari binanshiramo byaba byanshizemo, ndavuga nti kabisa noneho bikarabaye. Ngo nshake gusubira inyuma, irambwira ngo rega ni hahandi waje ari ushaka, wagenda utagenda ndabonana nawe. Ubwo byavugiraga muri wa muntu wari umaze amezi 3 atavuga. Ubwo nararebye ndavuga ngo ubu byanga byakunda, iyi dayimoni mbwiye ko ninsubira inyuma nagenda ntagenda kuva nahagurutse niyo narinje kureba, rero abonana nanjye, reka nemere nanjye mpagarare hamwe, kuko nta kundi nyine. Ubwo dayimoni irarakaye. Nanjye nahise ntangira ninjira mu bihe byo gusenga, ndayicyaha ndwana nayo turasenga. Ndibuka ko twatangiye gusenga mu masaa 3 n'igice, hafi saa 4 turasenga, saa 6 saa 7 umuhungu nkagira ngo umwe twajyanye byibuza ari no hafi, naho yageze ni Muhanga kare, yageze muri gare arategagera ni Muhanga aranaryama yiyoroshe kugira ngo hari zitamujyamo. Hanyuma ubwo ndasenga Imana, ndasenga buriya rero naje kubona ibintu bibiri, kuko urugamba sendo rwanye rimwe cyangwa kabiri. Iyo ngenda gusenga ntari ibirayi ntacyo nari kuba, ariko narasenze inyoti danyica neza no kuvuga birananira, kandi sindi bunywa amazi yaho, nta nayo najyanye. Ndasenga ngiye kumva, numva neza dayimoni irankamuye. Noneho ngiye kumva numva ijwi rirambwira ngo nige waguhagurukije, ngo kandi uko wumva uri biri kuguca intege niko birimo bigenda bisohoka. Noneho numvise iryo jwi, numva ninjiye mu gihe gikomeye cyo kuvuga ngo Mana ndabizi neza. Zekiyeli iramubaza ngo mbese Zekiyeli we, kubonye amagufwa yumye byanarangiye, ubundi kubwawe urabona aya magufwa yasubira kubaho? Aravuga ati mva mwami Uwiteka, ni wowe ubizi. Icyo gihe Imana yo mu ijuru narayibonye. Rero Imana ishimwe yuko ibereye maso abantu bayo, kandi Imana ishimwe yuko itazadusiga kandi itazaduhana. Icyo gihe ninjiye mu bihe bikomeye byo gusenga, ndasenga dayimoni iratangirira asakuza, ndasenga ubwo mwumuraza nshaka utuzi two kunywa. Ngeze mu gihe numva ijwi rirambwiye ngo mwana wanjye n'igihe wagwagurukije kandi ndacyari Imana yawe. Ngiye kumva numva mu kanwa haje ikintu cy'uruzi rwiza ruryoshye, ndamira, ndongera ruraza ndamira, ndongera ruraza ndamira. Ngiye kumva numva mbaye nk'umuntu uhembutse bushyashya. Jambo rirambwira ngo umunsi umwe Samusoni arimo arwana, yaramaze kurwana urugamba rw'Abafilisitiya, amaze gukoresha urwasaye rw'indogobe ngo yisha abantu inzovu, ngo arangije ngagumwuma, ngo arangije abwira Imana ngo Uwiteka we, urabyemeye ngwe mu maboko y'abatakebwe koko, urabyemeye banyica? Ngo Imana irangije iramureba, ngo ihita imufukurira iriba hafi aho ngaho ahantu bita Irehe, ngo imaze kurimufukurira aranywa, agatima gasubira mu nda. Nanjye muri uwo mwanya Imana yafukuye akareba mu kanwa, ntago navuga ngo kaje gate, numva mu kanwa haruzurije ndamira, arongera aruzuriza ndamira. Noneho njya nasenga. Mu gusenga ngiye kubona mbona umukecuru aratangiye, arazezengeye, araserereye, abaraguye. Ariko Pastor, ndagira ngo mbere yuko urenga aho ngaho duse nk'abasubira inyuma ho gatoya. Yego. Hari undi mupasiteri mwari muri kumwe, kandi ndetse ntekereza ko ari we byanyuzeho cyane kugira ngo mujye gusengera aho hantu. Ni nawe wanyoboye. Niwe wakuyoboye. Mugezeyo rero muratangiye, murasenze, cyangwa se mukihagera abadayimoni batangira kuvugira muri uwo muntu asubiye inyuma. Niki cyaguteye imbaraga zo kugira ngo wowe utagenda ahubwo ugasatiraho umurwayi ugakomeza ugasenga? Kuki utagize ubwo bawe ngo ugende? Wabitewe n'iki? Urabona ikintu cyanyubatse gikomeye cyane. We yaravuze ngo cecekaho, ngo nawe sinshaka kuvuga amakuru kuko muri iyi Muhanga baramuzi, ngo nawe iwawe bimeze gutya, ngo ugatinyuka ukaza kunyirukana, ngo mva imbere cyangwa muvemo nkujyemo. Acyumva iryo jambo arambwira ngo mwana, ngo nyamara ngo tudukenya ngo twakwica. Noneho we asubira inyuma, nanjye ubwoba buranyica, nshaka gusubira inyuma. Ariko mu gushaka gusubira inyuma bavuga ngo umva, wasubira inyuma wowe, utasubira inyuma wahagurutse uje kuntera, turabonana. Ubwo rero ndavuga ngo ninsubira inyuma iri shyano ndarijyanira umuryango wanjye, kandi usange singishoye, reka ndwanire na ryahanga kuko ryari rimaze kunteguza ko nagenda ntagenda ari hahandi.
ninjira mu rugamba muri ubwo buryo rero. Daniel, Imana iguha umugisha kumbaza ikibazo cyiza nk'icyo ngicyo. Ubwo turasenga, ndasenga, abantu baraza barashungera, ndasenga barashungera, noneho ngiye kubona mbona batangiye kuva gutoboka amazi, natangira baratoboka barasemeka. Nibwo nagiye kubona mbona ikintu navuga ko ari ishusho y'inzoka, ariko abazi ingonokera ni igisimba gikunda kuba mu biti hejuru cyangwa se ikimata. Nagiye kubona mbona inzoka ikoze muri ubwo buryo bumeze nk'ingonokera, iraje ihagaze mu muryango. Kimara kugera mu muryango iravuga ngo kuntera mu rugo rwanjye sha ukaza kumbuza amahoro. Ndayibwira ngo ceceka. Noneho wa mugore arangije anambwira ngo we yahise avuga, akiyibona yarashakuje avuga ngo iyo umugabo wanjye ajya kuza habanza kuza kiriya kintu. Nuvuga ngo iyo ajya kumutera muri bwa buryo bwa ya myuka aza kumutera ngo baryamane, habanza kuza muri bwa buryo nanone cya kintu yanzoka. Ariko ukimara kuyibona yangana gute, ushushanyirije abantu kagereranyiriza abantu, yari inzoka ingana gute? Nshushanyirije abantu ni nkuko wakata ipine ya moto y'inyuma ya moto, noneho ukayirambura, ukayikata ukayirambura. Ariko wareba ntiwabonaga umurizo w'inzoka, umutwe nawo wabonaga ari umutwe ukasa ukuntu. Mbese abazi ingonokera yari forume y'ingonokera, nubwo yo yari nini ariko yari forume y'ingonokera. Irazihagara mu muryango iravuga ngo wa mugabo we kuntera mu rugo rwanjye ngo reka nze tubonane. Ubwira ngo ndakwica mu izina rya Yesu. Irangira ambwira ngo Yesu wo ni umuzungu, ngo ntuze kunkangisha abazungu, ngo nanjye ibyo nakoze muri iki gihugu birakomenda. Avuga ngo uraceceka, avuga ngo ahubwo ceceka we wanziye mu rugo. Intambara iba ndende rero. Ubwo urugamba urumva ntago rwari rworoshye, cyari igihe gikomeye cyo kwinjira mu gihe cy'urugamba, cyane ko nari namaze kwinjira muri rwo, n'ubundi bimbwira yuko ningenda bibi ni hahandi biri bunkurikirane. Ndasenga, saa 9 ziragera, saa 9 n'igice, saa 10 zimaze kugera, Imana yo mu ijuru ishimwe. Nasomye ijambo rirambwira ngo Eliya yagejeje igihe cyo gutamba igitambo cya nimugoroba, ngo noneho ngo Eliya aravuga ngo uyu munsi nibimenyekane ko ari we Mana. Nibwo naje kugira iyerekwa rya cumu nababwiye. Noneho maze kugira iyerekwa mba ndinjiye, ndagenda njya mu nzu, mfata rya cumu ndarishingura. Maze kurishingura ngo bari baragerageje kurishingura ryarabananiye, ariko jye nayishinguje akaboko kamwe. Ubwo yanzoka yo yaje mu rugo iri gusatira, nibwo naje mfata rya cumu nditera yanzoka. Nkiritera yanzoka iravuga ngo unyishe ndi umugabo nkawe, ngo nsinze mu rugo rwanjye, ngo ngaho rusigarana ugira amahoro. Utararengaho pastor, iyo nzoka yavugaga mu ijwi ry'umugabo cyangwa yavugaga mu ijwi ry'umugore? Yari umugabo kandi yavugaga mu ijwi ry'umugabo wa mugore. Abana baravuze ngo iyo nzoka iravuga nka papa, ntago ari ibintu byo guca ku ruhande. Noneho imaze gupfa, abantu baratobotse bava amazi menshi cyane, baratoboka. Ubwo ndagenda njya mu nzu, ngira amahirwe ngira yerekwa, mbona igisabo kiri muri plafond, ndurira ngikurayo, n'ibyari bikiriho byose ndabimanura, ibindi ndabitabura aho byari biri mu muryango, mbese byose ndabirundanya ndabitwika. Maze kubitwika, abantu baratangira bagira ikibazo. Ikintu gikomeye cyane nshaka kukubwira, kandi nshaka kukubwira Daniel, cyagaragaye n'uyu munsi kikinkora ku mutima. Urumva wa mukobwa wa mudamu wari umaze imyaka 9 waba afite iyo nda, yatangiye kugira ibise. Atangiye kugira ibise, ariko mbona abantu batangiye kubohoka. Noneho bwari bumaze kunyirana, ndavuga nti rero ndatashye. Ngo bamege kumpereza itike yo gutaha. Imana iti wibeshye ukoreho, umaze gutera nyir'urugo, none ugiye gutwara no mu butunzi bwe, aragutsinda mu nzira. Ubwo Imana ikimbwiye nyine nta kundi, nta mafaranga nari mfite, ariko Imana ishimwe yuko hari haraje ibintu. Burya Imana izi ubwenge cyane, ikorera ibintu mu gihe cyabyo. Hari haraje iki kintu cya mobile money, nyuma baranyoherereza, mpamagara umuntu anyohereza agatike, ngira amahirwe ndatega ndataha. Maze gutaha, ubwo natashye, wa mudamu bamujyanye kwa muganga. Bamaze kumujyana kwa muganga, ngo bamujyanye mu bitaro byitwa ngo aho bita ku Muhororo, niho bamujyanye. Ngo ku Muhororo niho bamujyanye, ntago ndagera kuri ibyo bitaro simpazi. Bamaze kugerayo, biranga, ngo bamujyana kuri ahandi hantu sinzandi, bamujyanye kwa muganga. Ubwo aho bamutransfereye, agiye kubyara umwana we nagize amahirwe yo kumubona. Byara umwana ufite umusatsi nyine warakuze, kurira mu nda, igihe cyarageze, umusatsi urakomeza urakura nk'umuntu mukuru. Hanyuma abyara umwana ufite inzara zikomeye nk'iz'abantu bakuru, abyara umwana ufite n'amenyo 2 yo hasi n'2 yo hejuru. Uwo mwana we naramubonye, ariko umwana wavutse gutyo, yamaze umwaka umwe n'amezi 2, umwana arapfa bitewe niba ari izo mbaraga zamukurikiranye sinamenya. Ntago urupfu rw'Imana yarumbwiyeho, ariko yamaze umwaka umwe n'amezi 2. Urumva ibyo byari byaramwiciye mu nda, n'ubundi arapfa.
amaze gupfa barashyingura. Ariko uhereye uwo munsi namaze gusenga, ndashimira Imana, nakiriye ubuhamya yuko uwo mubyeyi atongeye guhora ku nkeke, atongeye guterwa na bya bindi byamuteraga, atongeye kurara asambanywa n'abadayimoni. Abana be, wa wundi yarashatse, wa musore wari warubatse inzu zigasaza yarashatse, wa wundi yarabyaye amaze kubyara umugabo waragaruka aramutwara. Mbese ni ibintu byagenze neza. Rero ndashaka kuvuga ngo wowe uri kunkurikirana ku Mpanuro TV, nubwo ibibazo ari byinshi, nubwo intambara ari nyinshi, nubwo byakugonze, nubwo byakurenze, ariko hari Imana ikiri hejuru y'ubwo butwara, hari Imana igifite gukora. Rero nkashaka kubwira abandi bantu nanone, wowe wagiye muri ibyo bintu wibwira ko wishyize ahantu heza, ukajya ngo ugiye kuraguza, ugiye gucisha abapfumu bakagukoraho ibintu, nayo nkubwire ngo iki ni igihe cyo kuva ahantu washyizwe kandi ukabigiramo uruhare wowe ubwawe, ukabigiramo uruhare rwo kuva aho hantu, kubera yuko nta kindi Satani ashaka kwica umuntu uko bwije nuko bukeye. Ndashima Imana rero yabanye nanjye icyo gihe. Naragarutse, uwo mupasitoro njya kumureba, arangije atesha, tugarutse tutakwishe twadukenya. Namubwira nti ndagarutse, ndashima Yesu. Arangije avuga ngo umva rero ndagutinye, ngo ntabwo nzongera kugendana nawe. Kandi koko na n'uyu munsi dushobora guhura, ni mwiriwe mwaramutse, bitewe n'iki? Bitewe n'imirimo Imana. Urumva byari bimaze kurondora, Imana yari itaranyereka ibiriwe, ariko byo byamurondoye, noneho ibiriwe bibivuga nanjye numva. Arangirira asubira inyuma, uvuga ngo byamwambitse ubusa. Nanjye mbamenya amakuru, nubwo Imana itari yarigeze yampishurira, ariko nyamenya abadayimoni bamushyize ahagaragara. Nyuma nza gusenga, nsanga Imana irambwira yuko ibyo abadayimoni barondoye koko ari byo. Ndashima Imana rero yuko ikibereye maso umurimo wayo. Wowe wakubiswe n'ibi bihe, wowe wazahajwe n'ibi bihe, wowe wabuze ukugira, ndashaka kubwira ngo iki ni igihe kugira ngo jye nawe dufatanye gusenga, Imana igukure kuri iyo ntambara uhora urwana, kuri abo badayimoni bahora bagutera, kuri ibyo bintu wagiye ukazingirwamo. Wowe urambagizwa ubukwe bugapfa, wowe urambagiza ubukwe bugapfa, wowe uhinga ukihinga ntusarure, wowe worora amatungo yawe agapfa, wowe ugerageza ibyo ukoze byose ugahomba. Ndagira ngo nkubwire ngo cunga neza, unyemerere winjire mu gihe cyo kubwira Imana ngo ndemeye. Uwo mukecuru yaremeye, ava mu byo kuvuga ngo ndi umukatolike, ndi umurejiyo, arahaguruka ajya ku musozi. Aho ku musozi ahurira n'Imana. Gira ibintu rekura, Yesu wakurengere. Gira ibintu rekura, Yesu wagutabara. Gira ibintu rekura, ushyingire abana bawe. Gira ibintu rekura, ushyingirwe. Gira ibintu rekura, ucuruze wunguke. Kuko ibyo wigundirijeho kenshi na kenshi nibyo bintu bikubujije amajya n'amazi. Imana ishimwe wowe uzanyumva muri iki gihe cyiza, kandi ukamenya ibi bihe. Rero nkubwire ngo urugamba rurahari, ariko mu ijuru dufite uturwanirira. Reka munyemerere nsoza ubu buhamya dusoma ijambo ry'Imana. Dusanga mu gitabo cya 2 cy'Ingoma, dusome ijambo ry'Imana. Dusanga mu gitabo cya 2 cy'Ingoma, turasoma igice cyaho cya 20, dusome umurongo waho wa 13, 12 na 13 ndetse na 14. Imana ishimwe. Igitabo cya 2 cy'Ingoma, igice cyaho cya 20, umurongo waho wa 12 na 13 ndetse na 14. Imana ishimwe. Handitse amagambo avuga atya: Mana yacu ntiwakwemera kubahana, nta mbaraga dufite zarwanya izo ngabo nyinshi ziduteye, kandi tubuze uko twagira, ariko ni wowe duhanze amaso. 13. Nuko abayuda bose bahagarara imbere y'Uwiteka bari kumwe n'abana babo batoya n'abagore babo n'abana babo bakuru. 14. Maze umwuka w'Uwiteka aza kuri Yehazayeli mwene Zekariya, mwene Benaya, mwene Yeyeli, mwene Matamiya w'umurewi wo muri bene Asafu, aho yarari hagati mu iteraniro. 15. Aravuga ati: nimwumve yemwe Bayuda mwese, namwe baturage b'i Yerusalemu, nawe mwami Yehoshafati, uku niko umwami Uwiteka avuze: mwitinya kandi mwe gukurwa umutima n'izo ngabo nyinshi, kuko urugamba atari urwanyu, ahubwo ari urw'Imana. Imana ishimwe. Shaka kuvuga ngo jye nawe urugamba ntitwarushobora, ariko dufite Imana iturwanirira. Reka rero munyemerere dusoze dusenga Imana, tibwire ngo Mana
urugamba rurahari ariko sinarushobora, niwe mpamagaye ngo ndwanirire. Imana yacu, Imana ikomeye, Imana izi byose, Imana iturebera aho tutareba. Uri Imana ifite ubutware bwose n'ubushobozi bwose. Fite uburyo ugenza, ukagira ububiko bw'imvura, ukagira kugenzura inzira z'umuyaga, ukagira uko uteranyiriza amagufwa mu nda y'umuntu, ukagera igihe umuntu akavuka. Ufite uko ubigenza umwana w'umuntu atamenya uko ubigenza, ishimwe n'iryawe. Rero aka kanya ndasenze, ntanze ubuhamya bw'ibyawe wakoze, kandi ntanze iyi message wantumye kubwira abantu bawe. Nunyemerere Nyiringabo Imana, uyu munsi umanukire kurwanirira abantu bawe. Abari barashizwe ahantu hadasobanutse uhabakure, abari baratawe nk'uko Mefibosheti yari yaratawe Lodebari kwa Maciri ubakureyo, abari baratewe n'igisuzuguriro kibaveho, abari barazinzwe ubazingure, inda zitabyaraga zakire kubyara. Mana Nyiringabo, abari barashizwe mu bapfumu baveyo, bacuruzaga bagahomba batangire bakore byemere, abari bicaye mu bushomeri wamurikire, kandi icuraburindi ryari riri ku buzima bwa buri wese muri wo, wongere utambikisha umuseke bundi bushya, kuko ari wowe Imana isimburanye ibihe. Nunyemerere unyuranye ibihe by'umubabaro, uzana ibihe by'ibyishimo, ibihe by'amarira uzana ibihe byo guseka, ibihe by'agahinda uzana ibihe by'umunezero, kuko uri Imana ihinduranye ibihe bikemera. Nunyemere umuntu wese uzumva ubuhamya, Mana umushyigikire kandi uhinduranye ibihe bye, amarira ye akurweho kandi umunezero we ugwire rwose, kuko biri mu biganza byawe. Ndasenze kandi nsengeye Impanuro TV kugira ngo uyikomeze mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri. Muyobozi wawe mukomeze, abayikurikirana bakomeze, uzumva ubuhamya umukomeze, abanyamakuru bakomeze, uyu twicaranye Dani ufashe iki kiganiro umukomeze, ugire igitangaza gikomeye umwereka, kuko uri Imana nyamana. Hari ibintu wakoreye abantu bari bari kumwe babiri, Yosuwa na Kalebu. Naje kumenya yuko bose batari Abisirayeli, ariko kuko umwe yamaze kumaramaza kugenda na nundi umugirira neza. Nunyemerere rero kubwa mwene data Dani kwemera, ndetse na cameraman kwemera gufata iki kiganiro, ngo abana bawe bazumve ubuhamya kandi bazumve iyi message yawe. Nunyemerere ubakorera ibyiza, ubahaze ubuzima n'uburame, utatanye imigambi yose y'abadayimoni, ubaha ibyakenerwa byaca agasuzuguro k'abazimu n'abadayimoni, ubaha icyerekezo gifite ibyiza byinshi byabagira umumaro muri uwo mubiri ndetse no mu bugingo. Nunyemerere ukomeze buri wese uzumvira ijambo, kandi rizera imbuto zikwiriye abihannye, mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Amen. Mushumba turabashimiye cyane, ariko kandi turizera ko n'ubutaha nitwongera kubatumira muzatwitaba. Dani, umwanzi wagutera arakugama munsi y'umureko. Ntabwo wampamagara ngo nange kukwitaba, urabizi ko dukundana, kandi ndabizi neza yuko ibyo mvuga ntago ari ibyanjye. Mu gihe byose uzi ko twagiye tuganira kenshi, igihe Imana inyemereye kubitambutsa ni iki? Wabinsabye kenshi, ariko Imana igihe imperewe uburenganzira ni iki? Kuva impaye uburenganzira, nimbwira ngo ibyo nagutegetse kubwira abantu banjye nibi, nzahagarara, ariko mu gihe cyose ikinyemereye kuvuga ibyayo nzaza mbivuge. Murakoze cyane rero, turabashimiye. Imana ibahe umugisha. Reka nshimire n'abantu bose bakurikiye ikiganiro. Ndashimira abagiye bandika comment zirankomeza. Ntawe nabonye wambwiye nabi, zarankomeje, nagiye nsoma, nubwo nyuma ndanisegura ku bantu bagiye banshaka bakambura. Twajyaga dufata ibihe byo gusengana bakampamagara, nyuma naje kugira akabazo ka telefone igira ikibazo, hanyuma imaze kugira ikibazo ntinda kubona indi, ko kabazo ntago ndagakemura neza. Nigakemuka muzajya mumbona uko bishoboka. Ni ikibazo telefone yagize, nimbona uburyo nzagura indi, ntago muzongera kumbura. Ariko n'ubundi iriho, ahubwo ikibazo ni ikibazo yagize cyo kuba itari gufata connection. Rero muzajya mumbona rimwe na rimwe, ariko nimutambona abantu cyane cyane bo mu migabane yo hirya no hino, Amerika, Uburayi, abari hanze y'iki gihugu cy'u Rwanda, bajyaga bamamagara bakoresha WhatsApp. Ari igihe WhatsApp yanjye nyine igira ikibazo kubera ikibazo cya telefone. Mujye mwihangana, ndahari, tuzakomeza kandi tuzafatanya aho muri hose, kubwo kuwiteka kurabageraho. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Reka tubashimire rero bakunzi b'Impanuro TV mudukurikira umunsi ku munsi. Uramutse ufite ibitekerezo, amakuru n'inyunganizi wadusangiza, cyangwa se wifuza kuvugisha umukozi w'Imana, mbere yuko dutanga nimero zacu, reka tumusabe atange nimero ya telefone twihuse cyane, hanyuma dusoze. Urakoze cyane. Nomero ni ya yindi, MTN 078 5 27 44 39. Subiramo
MTN 0785274439. iri kuri WhatsApp ni 0722 0744 0722 Imana ibaha umugisha. Reka tubashimire rero, ufite ibitekerezo amakuru n'inyunganizi yadusangiza yatubona kuri nimero 0788 510 0788 Imana ibaha umugisha rero. Mwari kumwe na Nizimana Daniel, mugire ibihe byiza. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.